Kumva bora adasigaye hahumura. Cyane uvuge ko izo zizana. Hari umupuro uri kumva mwa. Muzandaya zose zabagamo zaragiye. Kareka. Ah, Nzovu icyo akora ni inyangamugayo, abikora mu kinyabupfura. Ibiki? Ntabwo ari kayaka niyandayanda. Nsigaye mfite umwana bita Yvette utanga ayiteye mu ntuzi mu gashyamba. Nzovu uzi ko atajya muri lodge? Nzovu ntabwo ajya muri Ntabwo lodge. ajya yijyamo pe. Nzovu. Mbuzwa n'ikizuburoke ziri hano Sodoma wa. Hari n'imwe atazi. Bakunzi ba Nzovu, aho muherereye hose, haba muri East Africa, haba aho umunyarwanda wese ari, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba muri Australia, nababwira yuko noneho umuriro ugiye kwaka, ugiye Umuriro. kwaka, ugiye kwaka kuri YouTube channel bita Kigali Movie Show. Nta handi mugiye kuzaba mumbona muri iyi minsi, ni kuri Kigali Movie Show. Movie Show. Noneho tugiye kujya tubakorera ibiganiro bitandukanye, urumva? Haba kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, Turashaka kugira ku cyumweru. Turashaka kugira ngo umuriro wake. Ntabwo muzicwa n'irungu. Bya bindi bari bamenyereye byose by'urwenya, ibintu bisekeje bizajya bica mu nkuru Icya zijyanye mbere, n'umuntu. twebwe ntabwo tujya mu bya politiki. Twebwe turaganira, tugatebya, tukabazanya ibibazo, haba ibyo muri Afurika, haba ibyo ku Burayi, tukinjira no mu mibare. Tukaba ariko imibare y'amafaranga. Kandi umutumirwa wese muzashaka tuzamubazanira. Muri kumwe na Mr Bright. Wivuze nyine. Mr Bright na Nzovu. Na Nzovu. Twahoze se Elifeti. Elephant. Sawa sawa, bye bye. Bye, Imana bye. ibarinde, abakunzi Mutegereze. ba Kigali Bategereze. Movie Yego. Show. Kigali Movie Show uyu munsi, ni ukuvuga ngo tuzajya dutangira guhera kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane. Nyuma Mbese y'iyi video buri munsi tuba tubashyiraho ikiganiro. Nyuma y'iyi video bagiye kubona ntuza show zizatangira nyuma y'iyi video, tubashyirireho video baryoherwa. Akira. Sawa sawa, bye bye, akazi keza. Kumva bora adasigaye hahumura. Hari umupuro uri kumva mwa. Muzandaya zose zabagamo zaragiye. Kareka. Ah, Nzovu icyo akora ni inyangamugayo, abikora mu kinyabupfura. Ntabwo ari kayaka niyandayanda. Nsigaye mfite umwana bita Yvette utanga ayiteye mu ntuzi mu gashyamba. Nzovu uzi ko atajya muri lodge? Nzovu ntabwo ajya muri lodge. Ntabwo ajya yijyamo pe. Nzovu. Mbuzwa n'ikizuburoke ziri hano Sodoma wa. Hari n'imwe atazi. Bakunzi ba Nzovu, aho muherereye hose, haba muri East Africa, haba aho umunyarwanda wese ari, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba muri Australia, nababwira yuko noneho umuriro ugiye kwaka, ugiye Umuriro. kwaka, ugiye kwaka kuri YouTube channel bita Kigali Movie Show. Nta handi mugiye kuzaba mumbona muri iyi minsi, ni kuri Kigali Movie Show. Movie Show. Noneho tugiye kujya tubakorera ibiganiro bitandukanye, urumva? Haba kuwa mbere, Kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, Turashaka kugira ku cyumweru. Turashaka kugira ngo umuriro wake. Ntabwo muzicwa n'irungu. Bya bindi bari bamenyereye byose by'urwenya, ibintu bisekeje bizajya bica mu nkuru Icya zijyanye mbere, n'umuntu. twebwe ntabwo tujya mu bya politiki. Twebwe turaganira, tugatebya, tukabazanya ibibazo, haba ibyo muri Afurika, haba ibyo ku Burayi, tukinjira no mu mibare. Tukaba ariko imibare y'amafaranga. Kandi umutumirwa wese muzashaka tuzamubazanira. Muri kumwe na Mr Bright. Wivuze nyine. Mr Bright na Nzovu. Na Nzovu. Twahoze se Elifeti. Elephant. Sawa sawa, bye bye. Bye, Imana bye. ibarinde, abakunzi Mutegereze. ba Kigali Bategereze. Movie Yego. Show. Kigali Movie Show uyu munsi, ni ukuvuga ngo tuzajya dutangira guhera kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane. Nyuma Mbese y'iyi video buri munsi tuba tubashyiraho ikiganiro. Nyuma y'iyi video bagiye kubona ntuza show zizatangira nyuma y'iyi video, tubashyirireho video baryoherwa. Akira. Sawa sawa, bye bye, akazi keza. Kumva bora adasigaye hahumura. Hari umupuro uri kumva mwa. Muzandaya zose zabagamo zaragiye. Kareka. Ah, Nzovu icyo akora ni inyangamugayo, abikora mu kinyabupfura. Ntabwo ari kayaka niyandayanda. Nsigaye mfite umwana bita Yvette utanga ayiteye mu ntuzi mu gashyamba. Nzovu uzi ko atajya muri lodge? Nzovu ntabwo ajya muri Ntabwo lodge. ajya yijyamo pe. Nzovu. Mbuzwa n'ikizuru ziri hano Sodoma wa. Hari n'imwe atazi. Bakunzi ba Nzovu, aho muherereye hose, haba muri East Africa, haba aho umunyarwanda wese ari, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba muri Australia, nababwira yuko noneho umuriro ugiye kwaka, ugiye Umuriro. kwaka kuri YouTube channel bita Kigali Movie Show. Nta handi mugiye mumbona muri iyi minsi, ni kuri Kigali Movie Show. Movie Show. Noneho tugiye kujya tubakorera ibiganiro bitandukanye, urumva? Haba kuwa mbere, Kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, Turashaka kugira ku cyumweru. Turashaka kugira ngo umuriro wake. Ntabwo muzicwa n'irungu. Bya bindi bari bamenyereye byose by'urwenya, ibintu bisekeje, bizajya bica mu nkuru Icya zijyanye mbere, n'umuntu. twebwe ntabwo tujya mu bya politiki. Twebwe turaganira, tugatebya, tukabazanya ibibazo, haba ibyo muri Afurika, haba ibyo ku Burayi, tukinjira no mu mibare. Tukabara ariko imibare y'amafaranga. Kandi umutumirwa wese muzashaka tuzamubazanira. Muri kumwe na Mr Bright. Wivuze nyine. Mr Bright na Nzovu. Na Nzovu. Twahoze se Elifeti. Elephant. Sawa sawa, bye bye. Bye, Imana bye. ibarinde abakunzi Mutegereze. ba Kigali Bategereze Movie yego. Show. Kigali Movie Show. Uyu munsi ni ukuvuga ngo tuzajya dutangira guhera kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane. Nyuma Mbese y'iyi video buri munsi tuba tubashyiraho ikiganiro. Nyuma y'iyi video bagiye kubona ntuza show zizatangira nyuma y'iyi video, tubashyirireho video baryoherwa. Akira. Sawa sawa, bye bye, akazi keza. Kumva bora adasigaye hahumura. Hari umupuro uri kumva mwana. Muzanda zose zabagamo zaragiye. Kareka. Nzovu icyo akora n'inyangamugayo, abikora mu kinyabupfura, ntabwo ari kayaka niyandayanda. Mfite umwana bita Ive utanga ayiteye mu ntuzi mu gashyi. Nzovu uzi ko atajya muri lodge? Nzovu ntabwo ajya muri lodge. Ntabwo ajya yijyamo pe. Nzovu. Mbuzwa n'ikizuru ziri hano Sodoma wa. Hari n'imwe atazi. Bakunzi ba Nzovu, aho muherereye hose, haba muri East Africa, haba aho umunyarwanda wese ari, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba muri Australia, nababwira yuko noneho umuriro ugiye kwaka, ugiye Umuriro. kwaka kuri YouTube channel bita Kigali Movie Show. Nta handi mugiye mumbona muri iyi minsi, ni kuri Kigali Movie Show. Movie Show. Noneho tugiye kujya tubakorera ibiganiro bitandukanye, urumva? Haba kuwa mbere, Kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, Turashaka kugira ku cyumweru. Turashaka kugira ngo umuriro wake. Ntabwo muzicwa n'irungu. Bya bindi bari bamenyereye byose by'urwenya, ibintu bisekeje, bizajya bica mu nkuru Icya zijyanye mbere, n'umuntu. twebwe ntabwo tujya mu bya politiki. Twebwe turaganira, tugatebya, tukabazanya ibibazo, haba ibyo muri Afurika, haba ibyo ku Burayi, tukinjira no mu mibare. Tukabara ariko imibare y'amafaranga. Kandi umutumirwa wese muzashaka tuzamubazanira. Muri kumwe na Mr Bright. Wivuze nyine. Mr Bright na Nzovu. Na Nzovu. Twahoze se Elifeti. Elephant. Sawa sawa, bye bye. Bye, Imana bye. ibarinde abakunzi Mutegereze. ba Kigali Bategereze. Movie Yego. Show. Kigali Movie Show. Uyu munsi ni ukuvuga ngo tuzajya dutangira guhera kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane. Nyuma y'iyi Mbese video buri munsi tuba tubashyiraho ikiganiro. Nyuma y'iyi video bagiye kubona ntuza show zizatangira nyuma y'iyi video, tubashyirireho video baryoherwa. Akira. Sawa sawa, bye bye, akazi keza.